isaga yo kutajya mu mafoto yaturutse kuri ibyo donc bavugaga ngo nkurikije uko Alphonse Twahirwa ambwiye kwaba ari ukwerekana ko ubutegetsi bwabo muri ehe donc nuvuga ngo aba bavuga ngo abagiye ku butegetsi bakoze kudeta abagiye ku butegetsi bakoze kudeta ntago ubutegetsi bwabo buri legitime comme ça ngo ntibajya mu ifoto none abandi ba president nabo bavuga ati niba bangaba mutemera ko bari ubutegetsi bwabo buri legitime natwe ifoto ritujyamo nuko byagenze kugira ngo finaloma birangira sayigiyemo ntago bayigiyemo nyine kandi nkubwira nyine hari abataragiye mu ifoto donc ifoto ntiyari yeme uwakoze kudeta ntiyemere kuyijyamo haboneka rero abandi bariye bavuga ngo uyu ni batayigiyemo nange ntayo njyamo no kubatumira ubwo nabyo byavuga ka invitation idakozwe mu mucyo gutumira umuntu wakoze kudeta eh nkuyu wari utangiye kuvuga nyine kandi we yakoze kudeta bigeze mu ifoto rero bavuga ngo abakoze kudeta ntabwo muyijyamo kuko ubutegetsi bwanyu butemewe babivuze gutyo ababemera bavuga ngo natwe kanaka uyu iki gihugu nikitajyamo natwe ntawe tujya ifoto perezida wa Uganda ko ntamurebamo bahungu cyereka niba yose itaje uhe ni kudeta nyine niyo mpamvu mubwira ngo iyo nkuru yo kuvuga ngo bakoze kudeta niba ni kudeta rwose kuko niyo mpamvu kinamba yarya urumva sigire ana pistoli ku itakora niba ariyo ndeye yayireka n'umusirikare mwiza n'ibintu biraho kuko n'ubutegetsi yafashe ashobora kuzasubiza abasivili cyangwa se impamvu uvuga ngo ifoto ntabwo umubonamo nureba uko iyi foto irimo kuza hari abantu basigaye kandi bari mu ifoto sibyo yego yego kamara avuze kureba utavangamo nizo mwaka muri 2019 nabwo ari kese yo kuvanga ahubwo nazo ni nyinshi kandi nta caution ziriho gusa mu mafoto yafashwe iri officiel hari ya itaririmo abakoze kudeta n'ababashyiki reka tubanze twumve ijambo rya capitaine Ibrahim Traore wagarutse cyane kukunenga abakuru b'ibihugu bya Afrika ndetse akanavuga ati mwebwe bakuru ubwo bari kuvuga abaperezida bakuru mu bihugu bya Afrika nubwo nabo mu burengerazuba bw'isata burakubabwira ariko akavuga ati biragayitse kuba ari twebwe twitabiriza inama tuje gusabiriza nyamara kandi iki gihugu ni kimwe muri bitandatu byemerewe inkunga toni 25 zishobora kugera kuri 50 bazahabwa imfashanyo mu ijambo yavuze rero mu Rufaransa kare yanga aho radufasha dushyira mwe kuteri camarade président Vladimir Poutine camarade président chef d'état africain urajya nyende gutyo okay afite nyakubaha président nyakubaha Poutine banyakubaha ba président muri Afrika Camarades chefs de délégation, bonjour. C'est un honneur pour moi ce matin donc de prendre la parole ici. Ati nishimishwe no kuba ni by'agaciro gakomeye kuba mpawe ijambo aha. Et de vous passer donc le salut fraternel du peuple du pays des hommes intègres. Ati nono nkabazanira indamukanyo ishyushye indamukanyo nziza nahawe na n'abaturage ba Burkina Faso. Ariko pays des hommes intègres igihugu cy'abantu b'inyangamugayo niko biyita buri Burkina Faso pays des hommes intègres ngirango byadukanwa na Sankara yes ariko ni inyangamugayo pe igihugu cy'abantu b'inyangamugayo yes c'est aussi le lieu pour moi avant tout propos de rendre grâce à Dieu tout puissant qui nous a permis de nous réunir ici ce matin ati n'umwanya wo gushimira imana rurema rubasha gitare cy'amahanga yatumye tubasha guteranira hano en bonne santé pour parler de l'avenir et du bien-être donc de nos peuples ati kugira ngo tubashe kuganira je m'en vais m'excuser auprès bw'abaturage bacu des anciens que je pourrais vexer dans mes propos à venir ati ndashimira abambanjirije ni nko kuvuga abakurubi L'Africanité oblige, les droits de naissance, je me dois de m'excuser. Mu muco wacu wa Kinyafurika buri wese yemera abamubanjirije donc abakuru yego twubaha abakuru badutanze mu kazi yego aya droits de naissance ibyo ntago ari umuntu ubonetse wese wapfa kucyumva mille une question qu'on se pose ati hari ikibazo tugomba kwibaza
mais nous n'avons pas de réponse. Et il se trouve qu'ici, nous pouvons laver donc notre linge sale parce qu'on se sent en famille. Sorry? On se sent... Subiza inyuma gatoya biranyorohera bibugorane eh ntago byoroha eh aravuga ati numvise akanyuma vuze ati hano turisanzuye nk'abari mu muryango nimo vuga ngo ati dusasinzobe agiye kuvuga akari murora ati turasasinzobe kwako turi mu muryango reka tuyisasire mu muryango ubundi barazimura yego famille en ce sens que la Russie est une famille aussi pour l'Afrique ati kandi turi mu muryango kandi Burusiya nabwo numu numunyamuryango wacu nk'Afrika. Aha. C'est une famille parce que nous avons la même histoire. Ati ni nawo umuryango wacu kuba ko dusa naho duhuje amateka. La Russie a consenti d'énormes sacrifices pour libérer le monde du nazisme pendant la Seconde Guerre mondiale. Ati Uburusiya bwatakaje abantu benshi kugira ngo bubashe kubohora isi buyivana mu maboko y'abanyagitugu b'abanazi. Les peuples africains, nos grands-pères, ont été déportés de force aussi pour aider l'Europe à se débarrasser du nazisme. Ati ababyeyi bacu mu banyafrika basogokuru na basogokuruza nabo bagiye muri iyo ntambara kugira ngo bakize isi abanazi. Nous partageons la même histoire en ce sens que nous sommes les peuples oubliés du monde. Ati dusangiye amateka kubakora none turi abantu isi yibagiwe. Qu'il soit dans les livres d'histoire. Ati byabo mitabo by'amateka ntituvugwamo ubwo aravuga Afrika n'Abarusiya. But when it comes to Africans, we are to blame. Mujye mwemera nibigera kuri Afrika natwe ubwacu twigaye. Kuko BNB ijwi ryo the real talk. Ni ikiganiro y'irambere ryanyu riza ku gasongero kabyo. BNB ijwi ryo the real talk ni ikiganiro y'irambere ryanyu riza ku gasongero kabyo. BNB ijwi ryo the real talk ni ikiganiro y'irambere ryanyu riza ku gasongero kabyo. Tubiseguyeho nshuti rero kubera iryo kosa rya technique ariko turakomeje. Et il se trouve qu'ici, nous pouvons laver donc notre linge sale parce qu'on se sent en famille. Eh, ahone bavugaga ngo hano turavugira kari murore laver le linge sale ati turamesera umwambaro wanduye kuko ni mu rugo. Okay. Le monde du nazisme pendant la Seconde Guerre mondiale. Les peuples africains, nos grands-pères, ont été déportés de force aussi pour aider l'Europe à se débarrasser du nazisme. Nous partageons la même histoire en ce sens que nous sommes les peuples oubliés du monde, qu'ils soient dans les livres d'histoire, dans les documentaires ou films, on tend donc à... Ati haba mu bitabo by'amateka ntabwo nta uvuga ku Barusiya n'Abanyafrika, haba mu mafilime documentaire rekada bise twaribagiranye. A balayer le rôle prépondérant qu'a joué la Russie et de l'Afrique dans cette lutte contre le nazisme. Ati ibyo byose kandi bikirengagiza ko Abanyafrika n'Uburusiya twagize uruhare rukomeye mu kwamagana abanazi ku isi. Nous sommes ensemble parce que actuellement nous sommes là pour parler de l'avenir de nos peuples. Ati ubu rero turi hano turi kumwe kugira ngo tuganire ku bireba abaturage bacu igihe kizaza. De ce qui va advenir demain, de ce monde libre auquel nous aspirons, de ce monde sans ingérence dans nos affaires internes. Ati tugomba kureba ikizabaho igihe mu gihe kizaza ku baturage bacu. Ati muri iyi si twabaho gute nta bivanga mu buzima bwacu. Sans ingérence ntabwo byabaho. Oya twabaho gute nta bivanga mu buzima. Nous avons les mêmes perspectives et je souhaite que ce sommet soit l'occasion donc de pouvoir tisser de très bonnes relations en vue d'un meilleur avenir de nos peuples. Ati rero hano twahuye kugira ngo tugire ibyo duhurizaho kugira ngo dushake ejo hazaza heza abaturage bacu. Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer. Ok,
Okay, ati rero ubu ngiye kubabwira ibibazo generation ibibazo urubyiruko rw'ikigi rwibaza atari ko ndabivuga muri make. Ubwo turagenda. C'est de ne pas comprendre comment l'Afrique avec tant de richesses sur notre sol. Ati ikibazo cy'ambere bibaza ni gute Afrika n'ubutaka n'umutungo kamere ifite munsi y'ubutaka bwayo ikomeza ikene. Avec une nature généreuse de l'eau, du soleil en abondance. Ati dufite amabuye y'agaciro tukagira klima nziza tukagira izuba riringaniye tukagira amazi tukagira abaturage bari bakunda abantu. L'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre. Ariko kugeza kuri isaha Afrika niyo ikennye kwisi yose. L'Afrique est un continent affamé. L'Afrika niyo niwo mugabane ufite abaturage bitwa n'inzara. Et comment se fait-il qu'un chef d'État traverse donc le monde à mendier? Ati ni gute abaperezida bacu bafata za rutemikirere bakambuka amazi magari bagiye gusabiriza mandiye gusabiriza. Voici des questions que nous nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque là. Ati rero ati dore ibindi bibazo twibaza tutabasha tutarabonera ibisubizo kugeza uyu munsi. Nous avons l'occasion de tisser de nouvelles relations. Ati uyu ni umwanya wo kugira ngo tu twubake imibanire mishyashya. Et j'espère que ces relations puissent être les meilleures pour donner un meilleur avenir à nos peuples. Atikadi twizere ko bizagenda neza iyo mibanire izaba myiza ikatuma abaturage bacu babaho neza kurushaho mu gihe kizaza. Ma génération me charge aussi de dire que par ce fait de pauvreté, ils sont obligés de traverser l'océan. Ati ntabwo irangiye neza ariko avuga ati ngiye par rapport y'imyaka yange nanone turi twibaza ngo ni gute twambuka inyanja bamwe ntabwo irangiye neza. Pour essayer de rallier l'Europe, il meurt dans l'océan. Aha ati twambuka inyanja Méditerranée tugwa mu nyanja ngo kugira ngo tugere iburayi. Mais que prochainement ils n'iront pas traverser parce qu'ils viendront devant nos palais pour chercher leur pitance quotidienne. Atariko twibaza wenda ko mu gihe kizaza batazaba bacyambuka ahubwo bazaba baguma iwacu ko tuzaba tufite natwe uko twubatse Afrika yacu. Pour ce qui concerne le Burkina Faso, ati kubireba igihugu cyanjye Burkina Faso, aujourd'hui nous sommes confrontés depuis plus de 8 ans. Ati muri ubu tumaze imyaka igera mu 8 duhanganye. La forme de manifestation la plus barbare, la plus violente du néocolonialisme, de l'impérialisme. Duhanganye ni ni néocolonialisme. Ubukoloni bugezweho. Duhanganye n'ubukoloni bushya. Ubukoloni bwagarutse mu isura nshya. L'esclavage qu'on tend encore à nous imposer. Ati ubucakara nabwo busa naho buri kuturya isata burenge. Nos devanciers nous ont bien appris une chose. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte. Ntabwo irangiye ariko ariho ndumva ati hari umuntu watubwiye ati umucakara utabasha kwigaragambya ngo aharanire uburenganzira bwe. Mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Ati iyo umucakara utabasha kuharanira uburenganzira bwe ati asi aragwa ikise aragwa imva ku butaka bwe. Nous ne nous apitoyons pas sur nos sorts, on ne demande pas que quelqu'un s'apitoie sur notre sort. Le peuple burkinabé a décidé de lutter. Ati abaturage rero ba Burkina Faso biyemeje guhangana. De lutter contre le terrorisme en mesure de relancer son développement. Dans cette lutte, des vaillants peuples, des vaillantes populations se sont engagés à prendre les armes. Ati rero abaturage bacu biyemeje guhangana n'ibyo byose bafata intwaro. Face au terrorisme, bafata intwaro ngo bahangane n'iterabwoba. Cyizma appelé les VDP, des volontaires. Ati hari cyo bakoze kitwa VDP abakora. Nous sommes surpris de voir les impérialistes traiter ces VDP de milices et de tout type. Ati rero ikidutangaza nuko bamatse ibihugu les impérialistes
nabo bafite yindi mitwe batera batera inkunga. C'est décevant parce que en Europe lorsque des peuples prennent les armes pour défendre leur patrie on les traite de patriotes. Ati rero ati nurucantege ati kuko iburayi iyo abaturage bafashe intwaro kugira ngo barwane ku gihugu cyabo babita abakunda igihugu patriot. Nuko akomeza avuga rero ari kuvuga ibibazo biri iwabo mu gihugu cy'iwabo ariko ikiri rusange yaravuze nyine aranenga abansi yatangiye ahikazi avuga ko agomba kubashima ariko aranagaragaza ko hari ibyo batakoze nubwo atabibashinja ariko yababanje akantu arabwira ati ni gute Museveni we yagiye kuvuga aravuga ati mutege indege mugasiga abaturage banyu muje gusabiriza iburayi. Kuko icyo wakibaza hano nuko wenda igihe kitadukundi ariko wakibaza ziriya ngano toni 50,000 bahawe nizo buruze bishyize hamwe ku mugabane wa Afrika. Ubuso bungana na ubuso Afrika ifite ubuso bwa kilometero kare 30,000,000. Toni 50 ntabwo zakera kuri uyu mugabane gusose kuki batazihinga se bagahitamo gutega indege bagiye Moscow kuzisa umbaze inkubaze hano icyo arimo avuga. Ikintu kinatangaje muri iri jambo ry'uyu musirikare captain navuga ngo ntabwo bari muto mu gisirikare ariko nunamurebura urabona ko ari muto nyine. Yavuze ijambo rikomeye utate Museveni yamuhamagara ngo my young brother. Ibibazo uri kubaza my young brother ngo nyine. Young brother rwose. Yabyanditse kuri Twitter se. Oya nawe yafashe pano afashe ijambo niko yavuga ati yavuze ati my young brother ati ibyo bibazo uri kwibaza ati ubudage bwinjiza miliyari 600,000,000 by'amadolari ku mwaka avuye mu ikawa nyamara ntazo bahinga. Nicyo nari ngiye kuvuga. Uvuga ngo dufite ikibazo muri Afurika, dufite ikibazo cy'uko umukoloni yaje mu ishusho nshya nk'uko uyu musirikare abivuga, aho duhinga ibyo tudakeneye gukoresha bizakoreshwa n'abandi bantu bikabateza imbere. Urugero uziteremi bakoresha baravuga ngo Afurika irya, Afurika ikoresha ibyo itikorera, hanyuma ibyo yikorera ntibikoresha. Niba twahinze ikawa tugacukura amabuye y'agaciro, sibyo, tugahinga icyayi, ibyo bintu nuza kubireba mu buzima bw'abanyafurika ntacyo bitufasha mu buryo bweruye. Ariko ya mabuye twacukuye niyo arimo izi za computer n'izi mikoro turimo kuvugiraho byagarutse tubigura biduhenze tugurishije amatoni n'amatoni y'ibigori ariko byavuye iwacu. Hanyuma zangano twagahinze ku misozi twahinze hikawa, none Uburusiya bugiye kuduhingana kugira ngo tubakeshe icyo. Ariko nitunavuga dutyo n'uburayi ingano burazikeneye, kuko niba wibuka igituma ubona hari ibiganiro n'ibindi bitandukanye, hari n'amasezerano Uburusiya bwari bwasinyanye n'ibi bihugu bitandukanye kugira ngo batisha isi nzara kubera inyanja y'umukara basa nk'aho bacunze. Nuko bari bakeneye ko ingano zijya iburayi no muri Afurika n'ahandi kubera ko bazifunze. Ariko dufite ikibazo cy'uko twe dutunze ibyo ibitadutunga ahubwo bigatunga abandi. Tumeze nka cya kindi bibiri bivuga ngo nubwo muri abakene ariko mutungishije benshi. Museveni yamusubije guki? Museveni yamusubije guki young brother? Nyine yambwiye ati my young brother ati ibyo bibazo wibaza ati bishakire ahangaha ngiye kukubwira. Ubudage bwinjiza miliyari 600,000,000 ku mwaka mwikawa kandi ntayo bahinga. Ati igihugu kiyihinga ati kinjiza niba ari 300,000,000 yavuze niba ari 200,000,000 sinibuka. Igihugu kiyihinga niyo kinjiza ngo ni cost ariko igihugu kitayihinga kikinjiza 600,000,000. Cyakora we yakanye ko ntanzara iri iwabo yatwebwe iwacu ariko yamusubije ze ku kijyanye no gutega rutema ikirere ugiye gusabiriza kandi nyine ahubwo ati ikibazo gishakira aha hehe. Yashaka kumubwira ati kuki ibihugu ibyo duhinga bikijije ibindi bihugu. Ni nk'ari cyo amubwiye niyo mpamvu yamwise yanga brother rwose. Ni ati wowe urabyinizaretswe amase atagiho mu rutaro papa banyamashaka gakamwe ya Sankara papa Messi arimo ambaza iby'abanazi. Abanazi ni abantu bo kubwa Hitler niko nabita ni itsinda ryakozwe cyangwa n'ubwoko. Oya nitsinda ronazisime ni mouvement ntabwo ari ubwoko ni ndirahamwe abwo ubwoko wawe kwirwuvuna abantu ubwoko bari les arameyens narwo rurimi bavugaga. So ronazisime ni mouvement
n'ubuteramwe oya yangwa Cederi twa nuki impuza mugambi cyangwa imbonera kuri so bifate muri yo cadre nera hamwe imboneza oya FDR ni amagambo agize ndakwita FDR ntabwo ari muvuma muvuma ni ifatwa buri yo nuza intera hamwe impuza mugambi imbonera kure iyo niyo bitari muvuma kura na FDR ni amagambo y'impine wabyumvise eh ni amagambo y'impine avuga ngo force de libération di Rwanda bintu nk'ibyo ariko noneho iyo bifashe makajambo kamwe ubuvuze intore n'intore nayo ni muvuma nazisime intore imbonera impuza mugambi intera hamwe imbonera kure izo zose ni muvuma aba bari yabona amagambo magufi ni imiti n'umutwe ura n'umutwe icyo iyo bibaye muvuma rero iyo bibaye muvuma biba ari filozofi isirikira mu bwongo naho FDR naho iyo FDR nk'ishyaka na umutwe wo ni ibintu nuvuga ngo nugukora ni inkotanyi ni muvuma ariko FPR ni ishyaka ariko inkotanyi ako kantu iyo konyo ka muvuma nugucengera mu bwonko bw'abantu nuvuka n'iki byose urabyumva niyo nanazisime ni muri uyo cadre ya yewe cyo nemera inama irimo kubera hari na fascisme iriya nama y'abakuru b'ibihugu ntabwo ikwiye kuba intambara kuko bagiye mu Burusiya kuko bagiye no mu Bushinwa bagiye no muri Amerika bazajya n'ahandi urumva hanyuma mu gihe uburayi bwo hataza perezida yiyiziye ariko intumwa yohereje ziruta abaperezida bagiye iwabo kugira ngo babashe nabo kugira ibyo bakura muri Afurika kandi ntabwo ushobora kuvuga ngo uraza kuba akagarara ku muntu ushobora kugira icyo agufasha kandi bose wabitaba mu gihe bose baba bafite icyo bari butange uriya mwana aravuga nyine wa mugani wa Museveni se nabwiye ati young brother donc niko uvuga ngo uzanya amashagaga yego uzanya amashagaga twebwe tumaze igihe hari ibyo tuzi tutavuga Nicyo bivugo aba Burkina Ben kuri abavuga na Sankara uzagisubira muri speech hanyuma Pompaore Pompaore ni wamaze bigiye kire Sankara babayeho bate Wigeze ubyumva na Blaise Compaore Turabashimiye mwemwe Begate bashimire cyuti mwadukurikiye ariko none twirengagize ko igabanyuka ry'aba bantu babishyira ku kitaro rusange bakavuga ko harimo imvugo nk'izaba William Ruto bavuga ngo ntango turabanenga kuberako iyo twagiye mwaziriya nama badusuzugurirayo